Gutya. Sinkora. Aho ngaho nyine urabona ko kabaye kariya. Nasoni, hoya, ndakubaza, ugira kunyingurira nkande? Hano ni iwawe, hano ni iwawe. Ndakubaza kukugira uzanjye nyinjiranye wa gicucu. Uru rugo ureba ni urwanjye rwose. Hano ni mu nzu yanjye n'umugabo wanjye, uranyumva neza? Wari ubizi neza ko wavuye iwanyu kuza gukorera amafaranga? Kogeza umva nkubwire, n'ikindi gihe mu bantu mumenyera nabo utinze inyuma y'urugo, njye sindimo. Nkomanga uhita ugira gute? Uhita ugira gute? Ruhuka. Itonde, utamugaza. Soni. Gake none mabuja. Aha. Yesu ugaruka se kanya. Urambaza iki? Uranshinzwe? Urinde wo kumbaza aho nzana igihe isaha nahi? Nari kukubaza inyira kugiye ugaruka. Umva, uranshinzwe wowe? Urashaka kuzamenyera, urashaka kuzamenyera. Reka umva nkubwire, mubumenyera njye sindimo, sindi nyokobuja, sindi nyokobuja, sindi uguhemba. Jya umenyera abandi atari njyewe, urumva? Kundeba cyane, ariko ubundi habaye iki? Byahindutse mabuja, nagaruka tuzana tubana. Urumva? Urebye ukuntu uje uzi ko ngira ngo ni nk'umuntu uduteye wundi mabuja ko. Ariko ujya uvuga, uri umugabo cyangwa uri umugore? Jwigira nk'imisuri igiye konera umupfanye. Wajya uvuga nk'umuntu w'umugabo ufite ubwanwa. Imana yabuguhereye iki ko kareba? Kumbuza kugenda, hano si iwanjye ninjira aha. Hariya mu rugo byagenda, urabona mu Urabona iki? Ni igiki? Ni igiki? So that mu bantu ukanga ntuzakanga. Noneho n'umugabo wanjye arahari. Wambwiye ko utinya inzoka. N'umugabo wanjye arahari. Wambwiye ko utinya Indi utari inzoka. Yewe, noneho haje Inzoka zisigaye zindabazi kandi inya hari kera, hari kera utaramenya. Njyewe inzoka ndafata nkavuna kandagira. Ah! Imbere kugira ngo ufate iki kibazo. Gukoresha abanyacyaro, mana yanjye, mana yanjye! Mundangire mu kanya, ndahamagara mushuti wanjye ndangire kampani yaba umukozi mwiza wizewe umaze kungera hato. Nta kintu wabinkorera. Aha. Imana. Didimanga vuba vuba. Nyine Nigende. mba ndikukubwira ni reka manza nkuhe détails z'ibintu byose byabera hano muri runo rugo kugira Otyo. ngo ugende mu Komereza aho ngo kwa kuri gasuku, uri ka kanyoni nashyize mu cyumba ka gasuku, komerezaho. Harimo. Ntabwo wari ubizi. Uranyinisha njyewe umwana wo mu Ruhango. Ubwo rero ni ukuvuga ngo hariya mu nzu harimo hahinduyemo inzoka. Kuko ntizo mabuja wanjye nizi ikamurya, ndaza kumubwira abo aretse kwinjira. Rero buretse manze mbikosore, uba ugiye wenda hariya ruguru. Inzoka? Ii, Inzoka? Siko nakubwiye. Njye n'inzoka ubu tumeze gutya, hari inzoka yarutangiye. Ubu wize inzoka. Wita. Ubu wize inzoka. Njyewe ndakanyaga. None ubwo Aha ndagiye. Ajyayo. Buretse gatoya. Wabaye uretse uhuye n'ibibazo Urahamagarika gute umugabo wanjye yataje? Akamenyero ka Aha, ahubwo akamenyero k'abazamu. Umugabo wanjye yatashye ryari? Ni ukuvuga ngo wowe, action. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu ngomba kukubwira ibintu byo biri muri rugo kugira ngo nyine ugende hameze neza. Ubu ibintu mba niriwe muri runo rugo urabizi. Umva kado. Niba nkubwiye ko hari ingorane ziri mu nzu, uretse kujyayo. Umva kado. Yego. Icyakuzanira kizi, sibyo? Ndakizi pe. Waje No kubarinda kurinda ariko birimo. Waje kurinda uru rugo. Yego. Urucunze urinda abinjira, ushinzwe abinjira n'abasohoka. N'abarurimo ariko. Noneho ninjiye n'ubundi n'ikindi gihe ndakwibujije. Ngenda umugore w'umugabo, umugabo wanjye si umuzi, si umugabo mwiza. Yii, niyo mpamvu. Itonde rero, jya umenyera Ahubwo, abandi. Umva se, hariya ruguru kwa Nunu. Kwa habaye iki? Kwa Benunu. Ninde wapfuye? Nyine ngo uramusangayo mwe mu Buretse gatoya. Nyine nibyo ndi kukubwira. Yaje ahita agenda aravuga ngo nkubwire kuko nahari ntabwo navuga gutya cyane. Yagiye Njyewe hehe? Yambwiye ngo nugira hano nkubwire umusange aragukabari. Njya kumukoraho iki? Njye nshinzwe kujya gutaha gucura abagabo. Ntabwo ushaka kumva umugabo wawe ngo ugiye Njye njya mu kabari se ngitangira nawe? Nyine genda baze umwe. Umenye ibyawe. Abakozi baramuzi. Ngwino, ngwino, ngwino. Banza ufate aka gateke k'imodoka yitwa. Turi hano mu program. Yatashye kare, arambwira ngo umusange rano. Njya gukora iki? Yarakundindishije. Umugabo wawe. Mbese kandi ngo bagenda agazina kabo tumenye ibyawe. Genda. Inkweto zanjye ntabwo nshobora kuzijyamo. Nta kundi. Izi nkweto se zifite kontinite zabaye? Umukozi wo mu rugo, umukozi wo mu rugo asize. Okay, nanone. Izi nkweto z'icyarindwi. Hano bibaho da, yanankubura. Kamufate urata. Nambara agatuza. Urayizi? Ariko si so yindi ubundi. Wagiye se mwana? Wagiye. Mujye mu buriri shaka ivaho ivana. Oya, n'ubundi wari bubyuke usa. Njyewe na n'ubu ibintu nabuze ahantu. Urabona atari yo sawa. Wagiye. Tware nk'inshinzi nyine, ushinge ku Dore iyi ni indaya. neza nk'indaya. Taka, umva Shakira. Harabura ikikira. Mbere yuko umwataka Tugufashe. birabanza bik Rapere muva mukenyere. Wanzengereje mwana. Ngo nawe agenda mu kinyonge. Wampamagaye inshuro nk'icyatanu. Muze, muze. Urashaka Eh? Cisco nari Cisco. Cisco nari. Ura ura. Hano muze gutya. Hano gutya. Nta mwanya wo guhagarara mufite, niko baba mukomeza muvuga. Abantu Ngo bigenze gute kira? tukiri ko ntabwo aribo bari gutongana, bari kubabwira nyine ibyabaye kuriya mubikoze nyine. Kuba mubikoze. Wowe utangiye utuje kandi ugomba kuba ufite umunwa munini. Umunwa wawe uzamure. Kigasiwe. Waje gusiba. Abantu Okay. inyuma nimuzazamo ntibibareba. Sawa. Very good. Tukiri ko. Action. Ibaze ko kariya kabwa. Action. Muvuge. Umva, ntabwo nababwiye ngo ukuntu yateshere iwanjye. Muze. Yewe Mana yawe, uzi ko yari igihe kigeze akuriwe Twagiye. Aho twagira sasa. Kabene we. Umwe muri mwicaye rero. Uri kujya se? Rero kujya. Urabizi ko twagiye tumwereka nyine nk'abantu 100. Ndacyaza, ndacyaza, ndaza kugikuramo mfite umujinya. Data muhamagara twese ko nahageze. Aho urampambaye ari wamambiriye. Tubwira mu muhamagara mbwiye ko nahageze bimeze bite. We mungirira amazi ngo namirike. Niwayashyire hano. Tuki. Wamuniye 500 wenda 300. 5. Uri? Ni 4 6. Neza cyane. Numvaga nawe uri bugume nyine hamwe, noneho ukanatuganiriza n'abadamu b'inshuti zawe, ukanabasura, niwo mwanya rw'ubuntu. Oya, ibyo ngibyo ntabwo yari ngombwa, nagombaga gutaha kugira ngo ngere mu rugo hakiri kare. Ahubwo se mukazi akazi kagenze gate? Ahubwo Tuganire hanze noneho. Oya, ahubwo twagombye kwicara hamwe, ariko uretse gato. Nawe Koga. yagize ikibazo. Amazi? Iyo toilette yagize ikibazo. Ikibazo. Neza ko utahamagaye ushinzwe kubikora. Kurondera ndamubwira nta kibazo. Oya, amazi ari kumeneka, turi mu gihombo. Yaguha imyenda ndakubwira. Kadogo. Reka ndakadogo ariko. Kubera iki se? Kuva ndashaka. Ese ko ndi wakanuye amaso ndi utari hano bite byawe? Wese manza mfunga no mazi. Reka n'amazi. Ndahamagara umuntu aze ayakora ikibazo. Sibyo? Ikihe kibazo? Chéri. Tugende hanze reka tuganire. Na oya buretse ano. Bose utuze mu maso aratumena aha ngaha gusa. Ngo niba unkunda Umupira wanjye. Yego. Record. Action. Umugore aranyica, mama aranyica. Kandi umusore he? Tugaruka umubaze umeze ute, uri gute, ese akazi byagenze gute, chéri mbabarira. Ukumva? Atari gusa ibibazo. Wakoze iki? Chéri ntabwo ubona ibyabaye se? Ibiki? Habaye iki? Ujijishe nyine habaye iki? Nyine chéri nyine ibyabaye nawe wabibonye. Nta kintu cyabaye chéri, nta kintu nabonye. Nta kintu ushaka kumbwira? Nyine uri kwigira indyarya nyine uri kwijijisha. Shaka nuzanira chéri ndagukunda. Agenda. Naba akimara kugenda twinjira isura. Turakara. Turakara. Twagiye. Ngenda nambara indi myenda. Ni the same day. Iyi ni scene ya gatatu. Dutuze abantu bongorana ndi kubumva. Duceceke. Duceceke. Gasibe. Reka nsibe ndamutse. So record. Yes, God. Iyi ni scene ya gatatu. Action. Cut. Bobo. Se uri mu biki mwa? Wagiye kuba iki? Nari ndirambiwe. Eh? Ko wagumyeyo. Abantu ariko bari kongorana aho hirya. Hano ni Ahantswe nabo bari muri Abantu scene. mwihangane kabisa. Umutuzo gusa. Niba wongorerana ndabyumva ngiye sound irahagera. Okay. Ni uguceceka. Sawa record. Ni scene. Bobo itegure. Iyi ni scene ya gatatu. Action. Action. Daddy, ndashaka kubaza none se ari filime ukora iki? Icyo cyose nta kibazo. Icyo cyose nta kibazo. Ahubwo nari ku muhanda gatoya, ndagaruka mu kanya. Gusa amasaha ni bwije. Oya, ntabwo ninda. Okay, nta kibazo. Njye nta kibazo. Nta kibazo. Cut. Wait, no. Byongeye script. Ngore guseka unywa amazi. Abonye biriya bintu. Gusa bimeze itera. Ari stop. Yaba ari comedy. Aba ari comedy. Okay, mwakagitinga. Sawa. Sawa. Twagiye. Ntabwo wari wicaye. Ntabwo wari uhagaze, wari wicaye. Wenda wicare inyuma ariko. Ukomeza wicare mu gihe. Sorry, code. Nagoye n'agatangaruka. Kirisi zisaba. Cut. I'm sorry ko byabaye. Sorry iki? Wakoze iki? Baby, kubintu maje kubona Nta hano. kintu na kimwe twabona. Umeze neza? Ushobora kuba ufite ikibazo cy'inzara, urashonje. None I'm sorry. Sorry ni iki? Nsabye imbabazi nuko. Cyabaye umusheri, icara neza, ugubwe neza, sibyo? Asa mbabariye. Kutambwiye wa muntu mwari mufitanye gahunda byagenze ute? Wambabariye. Wakoze iki se? Ndagukunda, ndagukunda, rimwe na rimwe mbura amagambo mbivuga. Kandi ku muhanda ndaje mu kanya. Nta kibazo, uranzanira kuki? Akabombo. Okay. Genda. Just wait. Bikorejeho. Action. Ndayikuzanira nta kibazo. Urakoze cyane. Gende. Genda, nta kibazo. Sorry. Yanze kunywa amazi ngo nayabuze. Reka abagabo barasuzuma. Ukihananga, ukijugunya, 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 akaguru hariya kandi hariya kujya hirya akagera akazi ukajya kubona ukagakazanya akantu kadafatika, amaguru yasa arwaye. Ni ugutinya rero, uriya ntari guhita amusoza. Urabizi bindi banyigishije. Nta soni. Kuzuba ko. Uretse. Genda ufate telefone. Garuka, garuka nyine baguma. Kandi nta guseka. Na za zindi banyigishije nk'iza gasuku. Just of yes, kandi ari wowe. Twagiye. Record. Action. Kamuhamagara abashuti banjye. Umva rabe. Cut. Sicamo se. Isicamo. Mwene se muri guhamagara nyine. Subiramo ngo. Atari guhindura imyenda. Oya, ni continuity. Ni umunsi. Hera aho ngaho. Hera aho ngaho. Fata ku rugi, fata ku rugi. Ufata ku rugi noneho. Ukanze nimero, unategeze ko icamo nyine nk'amasegonda angahe tugira. Nanayishyize muri silence, niyo wampamagara bya nyabyo. Muhamagare bya nyabyo. Mpamagara isone, ushyire speaker isone, uhite uyikura speaker. Rabe, umere Rabe, nk'uyu. sohoka ujya harangira kukwireba. Action. Hari igihe bikurenga ukumva wanasara. Kamuhamagara umushuti wanjye Rabeye. Bwira ibyo nsanze iwanjye. Cut. Subiramo. Fungaho. Yego. Action. Umva rabe. Biteze. Ndumva umutima ugiye ndumva umutima ugiye kumvamo. Uri hehe ngo unabare? Uri he? Nsanze rya shyano rya yakayobora njiji, chérie, yakayobora njiji, maguru yasarwaye, maguru yasarwaye. Musanze iwanjye, musanze iwanjye aryamanye n'umugabo wanjye. Mbabarira, mbabarira, unabariza. Nushaka uzane na mudugudu na gitifu, ntumusige. Banguka. Ni icyo umuntu yakora, ni iki cy'umuntu aba atakoze mu rugo rwe kweri? Ni icyo umuntu aba atakoze, umuntu agusuzugura agera ku rwego rwo kukuzana no mu nzu, no mu nzu. Shaka mbabwire, iyo ngafata gatoya, iyo atamfata ngo namwubashye. Ha, nuko ari marene nubashye, ubu yagombye kuba Marene se yamfashe. Watemetse. Tukupa. Sinongeye Ariko niyo wapanga turiya tubikoze, ariko utavugiye amagambo menshi. Wowe ntabwo ikintu nyivugiraho. Oya, urakupa. Usa nk'ukupa Ugiye gusa. gukupa telefone. Uvuga amagambo make niyo Niyo wipanga. Wakubita mu mutwe nka gutya, ugahita Na ujya turiya mu tuntu wayakoze. Na turiya ducango ni twiza. cyangwa ugakubitamo ya migeri nk'iy'agasuku. So record. Action. Yaduye wa mugabo. Yaduye. Icyaduye cyamuze. Yambwira ariko izina rya rishyashya. Noneho sasa briefing, nimugera aha ngaha muraza guhana amagambo nyine, umwe avuga ategereje kuvuga. Umwe arajya avuga yitwumiwe. Turabanza twinjire hano atubarire inkuru fast. Ndaje nsanga akantu kari muri douche gutya gutya, tubwire nyine bya bintu byose bibaye hano. Ndifata amazi mbakarabye. Ariko bakarabira hariya muri douche, ibyo byiza. Nari ntimuze kundenga, ntabwo mwabishobora. Nganyumvira nasanze ariwe yabikoze, ariko atangiye kumbeshyera. Oya, ubwo wambwishe. Yewe, ntabwo mbyumva. Ego mu gitanda cy'umugabo nimwinjire. Yego komanda, yego, mu gitanda cy'umugabo. Yego, mbega mbega mbega! Ni kuko byagenze, bigenze bite? Ntabwo tubyumva neza, mbu buraje urabafata. Agahuru k'imbwa kahiye. Byagenze bite? Abagore bagenzi banjye, sinzi ikintu wakora kugira ngo umugabo azakwizere 100%. Neza baje. Kageze amafi twari dutandukanye, kageze hano muri uru rugo nsanze amaguru arasarwaye. Kagira ngo n'umuntu wakuyibara. Ariko najyaga mbibabwira. Inshuti yanjye, inshuti yanjye magana. Yewe, najyaga mbibabwira. Usanze bimeze bite? Ndakubwiye ngo ndinjiye nsanze ari muri douche ari koga. Umugabo none yaragiye. Oya heza. Oya, ni akaribyo. Oya, ni akaribyo. Oya, wese nta muca inyuma. Muretse gato. Ubwo niwe uhita Kuri uvuga. action bahita mukora. Record. Siniyumvisha ko byaba Uretse gato. byabaye. Asa actually nayo mbyumva ko ibintu uri kuvuga ari byo Shakira. Ntabwo Bowazi yaza aha, ntabwo njye ndi kubyimana imbabare ko sindi kubyemera. Mu buriri neza usanga Baca umugani ngo agaho kari undi kora hambere. Usanga bimeze bite? Usanga bimeze bite? Najyaga mbibona muri filime z'abanigeria, nkagira ngo Tubwire, nagira ngo ntabwo bizagera iwanjye. Tubwire. Madamu. Madamu, ko numva wisaza cyane, bite? Wicecekeye, ibyo uvuga urabizi. Wise wihuta, tugomba kumutega amatwi. Urihuse. Guys, Shakira tujya gukina, mwumve ukuntu nzayamubaza. Kandi noneho nanabyica, ntiwongere kuvugiramo, banza ureke bikata ko hari igihe wowe watekereza ko ari bibi byabaye byiza. Yes. So twagiye rero, bigenze bite? Agaho kari kundi karanduye. Mbese ibyo tubwiye nibyo? Mbese mbarubwiye ukimara kumubona nyine. Ndakubwiye ngo ndinjiye, umugabo yaramubise umutwe, yarayikubise ku gikuta hariya, indaya iri muri wese. Jesus. Uramwibonera n'amaso yawe? Wicecekeye aho ngeko, ibyo mbonye ari njye ubibonye, atari wowe ubibonye. Vuba tuzize cyangwa Urabaza amenyo y'inkoko ureba umunwa. Duture umujinya, duture umujinya, niyo sanse nyine. Ntabwo byumva ibya nyabyo byabaye. Kuko bitararagera iwanjye, sinema mu Oya, wamubonye n'amaso yawe ko? Ndakubwiye ngo ndinjiye, ngeze hariya nsanze umugabo ari guhumekera mu 180, ankubise amaso, aransunitsa, nkubita kuri firigo. Nanjye Nanjye he? Ubyifashe, ubyitwaye mute? Arimo bakora iki? Wakora iki? Uwazi se we buriya Suza amahane yanjye. Mbuze icyo gukora ngo muri koma iminota 5. Ndabyutse nsanga indaya yirutse. Ese nkubaze, Bowaze koko? Inshuti yacu ndakubwiye ngo amabere yikoze. Ndahera hehe, ndakora iki? Ndumva. Nabikekaga, nabikekaga. Ariko nawe narabibabwiye ko atoroshye. Ariko mwe muroroshye aha, namwe ntimugacire abantu urubanza. Ushatse kuvuga? Ushatse kuvuga iki? Nose icyo utumva ni igiki? Subira. Oya, nawe witera. Nakubwiye ngo ntimugacire abantu urubanza. Byakubaho. Bitambaho se mwe ko mukora abandi. Kuko atari we basanze. Ko madamu bite byawe? Oya, nawe wizana amahane. Umugabo wawe. Wizana amahane kuko Oya, nta mugabo ubu se ugira. umugabo wamenye ko ejo bundi wagiye mu bapfumu byagenda bite? Aho kari kubuze ngo Ubu se turabe ko umugabo wawe Reba hano mubaze. Umugabo waramucuritse. Ejo bundi ujya kwanuza. Kwande? Yabimenya ko wagiye kumuca inyuma hahandi, byari bugende gute? Gusa amenye ibyaje. Cyarajyanye. Turi inshuti, ntabwo twakajyanye. Bivuze ngo ntakagambane mwangambanye. Isoko. Tumaze kukubarira. We kuriya yarabivuze ni byiza, avuga ati eh mwarangamba. Ariko kaba kabaye gato iminota 3. Oya, n'ubundi irimo aho umuhana umwanya umwe ajya avuga Ntabwo undi nzababwira avuga. inkuru. Urumva? Tangira utubwire. Ajya kumwe kano mbwira. Uri kuvuga ngo mbyutse, ntabwo ari kwa wese uwo nkuru yagenze nyine. Mutangare nk'abantu bumve nyine bavuga. Natangaye numva intege ncitse intege mu maguru. Icyo mvuga birandeba. Shakira uyu agiye kumubwira ngo ukagira inkuru. Shakira uvuge ati njye buriya rero nibwo rero nagera mu rugo. Katinga tugasubiremo. Ndumva biri. Tugasibe. Kose kose. Muri kuvugirana na mureka. Kandi filime igomba gusohoka ari iya data. Record. Action. Ntabwo ngende kubyumva. Bowazi wamusanze muri iyi nzu? Uzabyumva byageze iwawe. Hoya, byibuze yakurebye ate? We wamurebye ate? Wamurebye ute? Yasohotse ate? Mbambwire wowe, Urumva niwe wakora iki? Yewe we. Kuko wamaze iminota 5 ndi muri koma. Bowazi ari hejuru ubwo ngubwo yarebaga. Kati muvuge gutyo. Ndavuze ngo ninjiye hariya ankubishe ijisho, aransunitse, nkubise umutwe hasi, maze iminota 5 ndi muri koma. Jackie, n'ukuntu muzi n'amahane inzu ugira, ko mbizi neza kuri ingari, Bowazi asohotse hano. Ntabwo bibaho. Nakubwiye ngo Ntabwo yagucika. Iyo ikibazo kitaragera iwawe kugira ngo aya mahanga aragikora. Ndakubwiye ngo ndarebye ndakanura mbura naho Muvandimwe, ndakwiziye, ntabwo warinze kuduhamagara. Cyangwa Ahubwo menya ntayo wasanze aho, kuko wamwishe. Nta hantu na hamwe wahishe umurambo we ngo turebe. Ibifu wabivanye. Ndababwiye ngo za ngumi zanjye muzi nazikunje. Ewe. Ibyo bintu ntabwo byumvikana. None umva Shakira ngo bamukubise ngo kuri firigo ngo araceceka. Madamu, mbwira ubwo wabyitwa biragenda bite? Amaherezo araba yayo? Amaherezo ndamurinze ngo nanjye naza mu kandi mbavu. Bowazi ushingiye ku ki? Ndashingiye ku ki? Simuzanze mu nzu yanjye. Urakanda nde? Ndakanda umugabo. Ucuritse. Ugira umugore uzi ubwenge ashobora kuguma iyo nza no kubimenya nkamuroga Tuza nkamushyira. amada, tuza bitagiye guhita muri. Erega twese groupe yacu ni iy'abanyabyaha, aho tubikirana amabanga. Nimba Bowazi yarasohotse akagenda, ni igikorwa cyiza wakoze. Amasheri, reka nkugire Ese inama. ubundi waba uri mu bapfumu? Ni igikorwa cyiza. Ntabwo ndi kugucira. Ni igikorwa cyiza. Ni igikorwa cyiza. Ni igikorwa cyiza. Ntakanguka gupfura weho nabimenya. Gapfubure na mama wawe. Umva nkugire inama rata sheri, byarinze umukwano. Kuri Umva nkugire inama. kurajyana Shakira. Uri kumva? Mwana wa mama, urabizi ngo ubikiye byinshi. Umbikiye byinshi nawe mbitse No, ibyawe. ndabizi ko ubibitse, niyo mpamvu naza ngo nisaze imbere y'umugabo Ubazanye wanjye. kugira- None ibaze imbere y'abagore. Ariko rero tuza atakwanika, wibuke ko Bababwiye ko ariko zubakwa. Tuza Ubwanjye ntabwo atakwanika. ari ugomba Erega kubakwa. unibuke ko Shakira itarakara amusohore, none musibe mubaza uwo mwana kuko arahari. Uwo mwana kuko arahari. Aha hari ibyahaye koko. Ko ari ubugabo bwuriya mugabo. Umugabo nimba nawe ufite amabanga, kandi uwo mwana uko biri kose muri misiyo, kuko yamaze imyaka 5 ari muri misiyo nyine, ubwo ko waramubyaye umugabo adahari, tugahisoma turabigufashamo. Tukavuga ati Ibyo turabigufasha. murabivuga uyagiye yasohotse. Okay, turabigufasha, ihita irafungira. Okay. Ngaho. Twagiye. Wavugaga nuko. Ntituze gusubiranamo, buri wese ashaka kuvuga n'iki. Aba baceceke n'ibyo kuvuga. Mutumye Njye na Shakira ubwo nitwe tuyobora amagambo. Batumye ubwiza. Mwe muravuga. Gucaho gusa ukabasuhuza mu murebe mwikanga, nta kiki muvuze mute murebana. Ndebe utuntu nzaza. Ko yumvise ibyo Kamwiriwe. tuzamukorera. Utuza utwaye. Naho turabahanga script baduhaye. Mwana wese iyo niyo yanjye ntabwo byari kuvamo. Mwiriwe. Njye na Shakira twari twanavuze ko nuduha ibintu byanditse ntabyo. Ntabwo nahise mbikora ngo twagiye. Sibyo, arabasuhuza mwiriwe muhita mureba mwikanga. Sibyo? Tujye turyana inzara tude. Yego. Record. Nse gatoya turi kode. Wowe turakare ko n'umujinya mwinshi ukareba. Ukareba mu Si bafite babiri se? Bano bagira isoni n'iki byose. Sawa, record. Yes. Egera inyuma, Tsuki. Sawa. Genda wese, genda wese. Ugiye gutwara muri Ndayifata ntaribi. Ikindi n'iriya njajwa nayo itangiza n'ibyaha. Mwiriwe. Agakoko k'imbwa karariye. Kugira ngo ntari utajya mu TikTok live turaraho. ubuzima bwanyu. Neza neza. Natwe tuvugira nabo ni hariyo ntacyo. Rero yaje yisize nsenda, yaje yarakaye cyane, mbura n'ukuntu mbigenza. Kumone wowe urisanga mu kugira. Reka ibyo tubireke. Ndi kuzamo igice. Ibyo tubireke, ngaho nzanira amazi yo kunywa. Ariko mbere yo kuzana amazi yo kunywa, nakubwiye inkuru yagufasha tihe nta nubwo ubona amahoro yagufashe nyine, ubona byagucanze. Ibyo gukina ntabwo tubishyira. Hari amakuru mfite wamutsindisha uriya akanacisha shira amakuru ntabwo agurishwa, kuko n'ubundi ninamuka nyakubwiye ndahita nirukanwa, rero nkeneye amafaranga ngiye kwiyororera ingurube mu cyaro n'ibyo byose, 500,000 ngo muheze ayo makuru asigara ku rugo, ko nimara kuyakubwira n'ubundi ndirukanwa. Mabuja yambaye nta kintu namubwira, ati none kandi icyo ugomba kuyamaza ari uko ugomba kumwereka nyine ko uyazi nyine kugira ngo urokoke. Cya kintu 500 hanyuma turangize usigare ubitekerezaho. Tuniyagukira numara kuyabona umbwire, kandi amakuru arizewe. Akajya inyuma gatoya, Tsuki. Kamera. Sigo zoom in, focus in the fresh. Ufite medium? Boss. Meze neza? Warakaye. Buriya niyo ndi gukunda warakaye. Nanjye barangiye ubwoba. Ntekereza ko hari ikintu wenda urimo kumbwira kirekire gituma numva ubuzima bwanjye buhagaze pe. Ko ikibazo cy'uburyo uri gukora iki? Guteze kandi. Nje hano nkavuga ngo boss bimeze bite, nkakuramutsa, nkamenya wenda nkavuga ni wenda ushobora kumbwira ngo natetse nabi, nogeje imodoka nabi, nogeje inkweto nabi, ibyo wenda wabimbwira. Ibyo nacyo kibazo nari ngiye guhita mvuga. Ese wasanze zogeje nabi? Imodoka nayikubye nabi? Koko? Nyakubahwa, nari nakubwiye ko ntazajya bigende gute? We iriya Bobi twahuye nkifungura, we dore urushyi. Twarahuye. Iyo kintu ngiye twaraho nta nubwo twanahuye, ngewe nagiye guhurira mu muryango ukuntu yavugaga byonyine, ngewe nari mvuga nti ntiwa musazi uhari haruguru duteye ninde? Nge arasakuza arasakuza, ndari nkifungura uruki nahuye Kanuma! ndetse nikaraga. Kanuma. Ntabwo ibyo ngibyo mubajije. Ndakubwiye ngo Wowe bakubita urwo rushyi ukavuga ngo urakomeza uramuretse aragenda. Mbabarira umbwire ukuri, ngewe nkubita urushyi iri tema ryajya ryapfira. Nuko nagiye nkandishaho ibitagara kugira ngo urigende risubirane, ubu uri kumbona ndi muzima. Kanu, ushinzwe iki hano? Ushinzwe iki? Ariko nawe ubwira amabuja ngo subira inyuma ngo Ndakubajije ngo ushinzwe iki hano? Nshinzwe gukoropa, koza imodoka, inkweto no guteka. Hari ibindi bintu nshinzwe kubwira amabuja ngo subira inyuma mu rugo rwawe ntongere kugaruka. Wari wabimbwiye ndabyumva. Nimba nyina ngo itegeko ubwenge nyokobuja, nuramuka uramubonye ubanza umuhamagare akarinda aho yinjira mu nzu tukabonana. Utekereza iki? Ivu bita bushari urabizi. Ni akavubi gato ariko iyo gakurumye ewe nta nubwo wakora unavuga. Njye naravuze nti use man nkomeze ndwane nawe, nta nubwo navugaga ijambo, najyaga kuvuga ijambo urushyi, nkavuga ijambo inzara, nkavuga ijambo jido, gusa nari kurenza ikigo. Arangije tubona imodoka yawe mpita mubwira nti wambwiye uti agusanga mbese kwa kundi nyine. Ahita aza ahita Ufite amakuru kuri nyokobuja? Ni mabuja. Amakuru kandi ashyushye ashobora kukurengera. Ushobora kugenda ukamubwira agahita apfukama agahita anavuga ati ngira n'ikintu ngeze ntunabona. Ni 500,000 aho ngaho mwariho. 500,000. Iyo nkuru urumva yoroheje. Kandi uragurisha inkuru ukareka amafaranga. Ndakubwira ngo nimara kuyikubwira ndahita nta kandi namaze kubisinya, namaze kubyumva neza ko ahita anyirukana. Nta nubwo nanamukeka. Ahubwo nyine yimbwire niyo ukurengere gutuma uguma aha ngaho. Ahubwo reka mubwire. Bitekerezeho niwumva urayampa umbwire mbe nkubwire inkuru. neza nuyimubwira. Kandi ufite inkuru? Ntabwo ari inkuru, umva baba we, mfite ingabo igukingira, ninjye muntu urakurokora ubundi. Amarebe, wowe mwita amarebe, ntabwo gusiga urashaka kwiha abagore bagenzi bawe. Nkomanyeho paka. Ko ari wari uryoshye ufite amafaranga kugira ngo nimugabana byakunaniye, urayashora muri reka rubwira akora abagore kwibwira ko tugabana n'abagabo aribwo turaza kugera neza ayo mafaranga, ugasanga agira ngo uhombeye ntacyo kintu uraza kuyabyaza. Nanjye ngomba kwirinda uko byagenda kose, ngomba kwirinda byose. Reka mubwire rero, ugusiga ukiri no gutuza na gutyo wamufashe ugahita wicecekera, ubwo umutima uri kumukomanga, ntabwo ushobora kumurya. Kandi umugabo utaguca inyuma ntabwo Imana iramurema. Ese neza umugabo uri Mpuzamahanga yanjye niba ari uko ntakeka ko umugabo ashobora kubikora, narabibonye mbona imbaraga. Njya gushaka amarene, yashatse uzamuha ku mafaranga ariko unasa. Njyewe uzi amagambo yashize ivuga amarebe, ndakubwiye ngo agakobwa kasubanije amaguru karanansimbuka, nari ndyamye aho hasi iminota 5 nareguka. Kumbwiza ukuri. Mare ubu byancanze mu mutwe, biruzuye, ndumva divorce ndi hafi kuyisinya. Hanyuma se wabimubwiye bigenda bite bya divorce ibyo? Ubu izi saha turi kurebana yewe divorce ubu Byibagirwa mwana wa Kubera iki utegereje ko nzata ikirutsi narwaye ndi ku miti, nibwo uzibuka ko bambwira iryo jambo ngo ndeke gutandukana? Ngize ngo iki? Ndakubujije mwana wa mama, ntabwo ari uko zubakwa. Ibyo byari ibya kera byanyu, ariko mareba uretse gatoya, reba iyi etaje, reba iriya modoka, nitubigabana urabona hatazasigara ndi umugore umeze neza? Urabizi nzi no gukora. Hanyuma nyuma bigende ute? Ariko se ibintu uri kumbwira uri seri? None nari seriye, naguhamagaye kugira ngo murushikire amenyo, babarana ataza kubahuka. Uramenye, uramenye mwana wa mama. Ariko uguze agasuzugura umugabo agusuzugura ntabwo utagize, akagusuzugura ku rwego azana abagore ku buriri bwanjye, ku buriri bwanjye mare, ari we wabigenza ute? Shyira mu mwanya wanjye. Yego ndakumva, ariko gabanya uburakari. Ubuse wowe ntabwo ujya umukosereza? None mwose nkazi ngatekereza ko yazanye n'undi mu buriri. Iyo foto mare. Watuje, watuje. Iyo nza kuba mfite mama mba ngiye nkamuririra mu Oya kandi nanjye ndi kukumva, ariko guhita wumva divorce, oya oya pe. Igenda ute? Tuza umusengere. Ayo masengesho azamugeraho ryari? Uce bugufi imbere ye, umwubahe, uri kunyumva? Kandi fata umwanya urimo ufashe papa bebe ukamusanga mu buriri bwawe, ntacyo utakoze, ntako utagize, ibyaro wabimuhaye, nijoro yakwigaraguye yakwicundebyeho, ukarenda bucya, ukamutekera, ukamuherekeza, ukamupfungurira imodoka, ukamumesera, ukagira gute, bogisi ibintu byose ukabikora. Mare, banza ushyire mu mwanya wanjye unyumve. Njyewe ndi kukumva cyane. Utazamera nka ba bagore baje bakambugiriza induru. Ariko se basuye kunyumva? Ndakumva. Ihangane mwana wa mama, nuko zubakwa. Umutima na ba mama ariko bazubakaga. Bana ibyo ngibyo bya ba mama niko barinjije bazubakaga. Izi saha ubu ngubu ndi Se wabitekerejeho? Cyane. Sure? Bisubiremo inshuro zingahe? Kora akazi. Indirimbo ibijwi nyine arahijwe. Ntabyo mwita ibintu byanyu kwera ni mwe musubirishijemo. So record turagatangiye. Ufite akantu k'akantu uzi k'akamedium aba ari amafaranga. Zishaki wabitekerejeho neza? Nabitekerejeho cyane. Aruzuye? Ntabwo uri kuyabara. Rwose aruzuye. Akazi gapanze gute rero? Aha tugiye kujya mu cyumba, tugiye gutaha, ukine nk'aho twari turi mu gikorwa, uranyumva neza? Kandi sinshaka ibintu by'imikino, izi saha nta mikino mfite. Mu cyumba? Mvuze muri wese noneho. Ntumbwire nawe. Ndakubwira nahise nguha amafaranga yanjye. Ese yambaye amafaranga? Utaza no kundeba icyoroshye tugezeyo. Ese nubwo nkora kwibera? Ukora kuki? Ukorwe mu nda n'ikora. Asoni. Katabyaye gahaga. Ugahambirwa n'abana mfite urabazi. Inama niho byinshi. Ndakeka ko wakumvise. Nyine sinaza gukomeza. Ndashaka tumubabaze. Tumubabaze tumere nk'abari mu rugo. Ubuse ngo Uyu ni nde mu cyumba cyanjye? Ufite ikihe kibazo? Ufite ikibazo? Wenda gusanga n'umuntu mu cyumba cyanjye ngo mfite ikibazo. Usigaye mubura. Amashari. Aho kwa mbere. Mwakoze. Bigenze bite? Sha. N'ubundi ugomba kubabwira. Kuriya nawe we. Ubundi wowe. Bari baje neza. Wasoze. Yasevinze. Reka turebe ibyo ari byo. Jya kuzana kamera. Oya, koresha iyi. Iyi ngiyi. Ariyo bayi. Aho ngaho ukimbona. Igifatiro cyuzuye. Ifatana cyuzuye. Dusubiyeyo. Reba nawe muratwishyura mu rugo. Turasubira mu kosa. Murambeshya. Nimba murambeshya ko. Ihangane. Twagiye. Ngiye mba numva mana ari fresh nawe. Sawa record. Ari amafaranga. Yuzamo miliyoni 5. Icyo ushaka. Bite sha? Njye uri kumva bite sha? Ahubwo bitewe ko mbona mu cyumba cyanjye. Icyumba cyawe. Bantu Urakora iki mu cyumba cyanjye? Ahubwo urakora iki hano mu rugo? Ndakora iki mu rugo? Eh. Hano ni iwanjye. Wowe. Sheri. Sheri. Daddy. Ubu ngo uwo mukiye bite byiza. Uyu ni nde? Wowe urinde se wowe. Uyu ni nde? Ubaye iki? Uyu ni nde mu cyumba cyanjye? Ubaye iki? Ndakubajije ngo uyu ni nde uri hano? Ngiye kunkoraho. Sheri. Sinajya kugukoraho. Woraza kubita wowe. Umva, tuza. Attention. Tuza. Sheri, njye uri kumva Ndavuze ngo tuza. Njye uri guturisha. Eh? See you. Uri kunsobera umugore wawe. Uri kunsobera umugore wawe, ushanze we. Ushanze we. Ukubita nanjye wabone. Dukosora umutwe mubi. Abagore bamera. Wongere guseka bizana sound. Hari nta wundi muntu uri hano. Gusa ninde ubakiza we? Hano niho hari. Yego. Action. Umva, ndavuze ngo gera ku mugabo. Sohoka vuba. Genda, genda, sinongera kubona hano. Wakoze ko mfuze ubuzima. Umva nkubwire. Wakoze mfuze ubuzima. Urabibona? Ubushize byagenze gute? Sinagusanganye n'umukobwa mu cyumba. Urumva noneho. Aha. Kuzana ngo kumva. None bigende gute? Iwanjye. Wumvaga ngemeze gute? Urumva ukuntu biryana? Urumva ukuntu biryana? Mwa mwaribonye nyine mukumva ko ibyo mwakora twe tutabikora. Aha ndabikoze. Urishimye? Wowe warishimye. Urishimye. Wowe warishimye. Urishimye. Tuza. Ubu none nagusura ukajyana nawe. Ujyana nande? Ukajyana nawe. Tubigabane. Nibyo washakaga. Bitwaye iki? Nimba ubishaka tubigabane. Nibyo washakaga. Tubigabane. Wowe byari bimeze bite? Hariya numvise ari sawa. Wowe byari bimeze bite? Mbwira byari bimeze bite? Byari bimeze bite? Babarira dukunze kunyereka imbere. Utanzamurira kamere. Cut. Nimulale. Urabona ukore se zingahe? Se ebyiri gusa. Njyewe umuhanda. Hano tuzayigurisha kuko ariko turi hafi kuyigura. Rebesha hano. Ngo twirate. Wanze gufunga nasi ubwo. Inchwi nana. Aha ni kuri set. Noneho uri gufata behind scene. Byashoboka. Byashaje kabisa. Iyo yandiye naguze iracaginga. Nayo matarasi y'imodoka kuva muri ese umwana tukitaye. Zimuzanira ubwoko bw'ikemwa iyo akurikiraho sasa uraba wicaje za nshuti zawe muri kwa ibintu byabaye bakubwira ibindi tugomba kubuza impamvu zikaze muri aya matiku yanyu sasa abantu batagiye kumuvugira abamuvugiye rero muhita mushwana ahubwo ikibazo cyawe wagiye kumutereta yamuteretse akabyemera kandi azi ko turi inshuti n'ibiki byose ahubwo maze ubwo nubwo tuza ko aba aryamye akajya arota uzanye nk'icyuma kukimutera kandi ntacyo ugiye Kandi ntacyo ugiye kumutera. Umugabo azagira ngo muzaserera kandi we ntabwo ushaka guserera n'umugabo icyo ushaka ni indaya zawe. Njye nawe ntabwo twaserera kiriya ahita ahashya No muri filime ntibyabaho. Ntabwo byabaho. Abazawa bo ka Genzi n'igiswahili. Bowazi agiye kunca inyuma. Nibyo muri filime. Ahubwo se kuki ataba kongresi ko ari inshuti? Azaza ari gukemura ibibazo. Bakuregeye wala. Icyo musubiza yose ariko. Shakira na Bowazi bagiye mba Bowazi mbaye Shakira umuhukuri. Wabonye? Kandi Bowazi yaraciye inyuma Shakira. Bowazi aba ari ikizungu. Abatwaye n'ubusa akaza ari ikizungerezi. Ari inzoga uri umugore wawe. Ko Bowazi guca